way. Umugabo yafashe icyemezo, si iruhande rw'umwana. Urebe filime, arabanza arasenga. Agiye mu gihugu nta viza, pasiporo ntazi n'uko isa, nta n'iyo waba wayitunze, ariko kubwo kwizera Imana aravuga ati: "Ngomba kureba ukuntu uyu mwana mugezi wabo bimeze bite." Yahetse umwana n'umujinya, yabonye ko abisi nta keza kabo n'abakate gusa, abantu bashaka kugurisha umwana muto. Ni hano twari turi, ni ku gasobanuye films.com. Katorore barakwereka ko nyine gahunda ni ukujyana umwana he mu gihugu cy'abanzi. Ntabwo uzi iyo ugeze mu gihugu cy'abandi nta viza, nta ki, gafite inyogoye, ahubwo rubanda baranatinyuka. Umugabo ati: "Ngiye, ngomba kujyana umwana nta viza, nta pasiporo." Yateze bisi mu parikani, agiye mu gihugu cy'abandi, cy'abanzi. Bamubushe, afite inyogoye, ko yabasubije rubanda. Urebe filime, yafashe akana baramanuka. Aka kana arashaka kukageza iwabo. Umwana utavuga, sinzi nimba yamenya n'iwabo mu nzira. कौन है बे तू? Uhagarare muri bandi. कौन है? Urinde? ये हमारा एरिया है। Hano ni iwanjye. कि हमारा एरिया है। Gisa nigeze mita iwanjye. Border पार करने जा रहा है? Urashaka kwambuka umupaka? हैं? Eh? तुझे बॉर्डर पार Turebe ukuntu uri buwambuke. 6,000 लगते हैं। Biragusaba 25,000. नहीं है तो? Nimba ufite 25,000 byo kwambuka, nshira twigendera. अबे, बॉर्डर के तारों में We, umupaka ufite amashanyarazi urabakubita volt 440. बड़े बड़े का खून सूख जाता है। Uwo muriro ukugira ifu. Bay, We, ये देख, मोहम्मद अली जिन्ना। Ugomba kwishyura Muhammad Ali Jinnah. Ugeze ubibona? Pakistani रुपया है। Yari amafaranga yo muri Pakistan. ही नहीं चलता बेटा वहाँ। Amafaranga yo kwa Gandhi ntabwo ari bukore kwa Gandhi nyine, ubwo ni mu Buhinde. आती क्या? इस रास्ते से जाएगा तो 2 किलोमीटर Nukomeza iyi nzira, abashinzwe umutekano barakubona. Umva, पहले गोली मार देंगे, उसके बाद तेरी kandi barabanza bakakurasa, bakavugana n'umurambo, nyuma bakubaza aho wari ugiye. इतना आसान नहीं है बॉर्डर पार। Nyamara nyumva, ntabwo byoroshye kwambuka umupaka. Iki kigo kimenye kizi kugenda ukagera ku mupaka, ugakomanga, ukavuga ngo ngiye kwambuka. बैठ जा गाड़ी में। Injira mu modoka wa mukinga, uzane amafaranga tukwambutse. 50,000 ही तो लगेंगे। Ariko ubwo uri kumwe n'umwana urishyura 50. Ega. Wari uvuze 25, ni 25 ku muntu. Munni क्यों पैसे देगी? Munisa arishyura gute kandi agiye iwabo? घर जा रही है। Agiye iwabo. तो उसी दिन हमने डिसाइड कर लिया कि मुन्नी को पाकिस्तान Yagiye abaganiriza, arabwira ati: "Ubwo nibwo nahisemo kujyana umwana we muri Pakisitani." पहचान गया था। Aho wa mugabo we, twabonye tukikubonera umwana mwiza w'umukiranutsi. Umwana baramutwaye, bimeze bite? Yagiye abaganiriza. Uyu n'ugiye kubacora yitwa Ndengeye Igisenyi, baramuzi, ariko niwe ucora iki n'iki, baramuzi. Gatorori, hey! Masaha y'ijoro. तारों के उस तरफ हर Urabona nyuma ya ruriya rukuta mubona narwo rwa senyenge, आते हैं तारों turabasha kunyuza. सुरंग है चार। Tugiye kunyura muri tunnel zigera muri enye ziri hano. सुरंग। Tunnel kuyambuka muyinyura munsi ni za nzira zinyura munsi y'ubutaka. Mwe mwambukira, tuvuge mwambukiye mu Rwanda munsi y'ubutaka, mukagwa muri Kongo. Welcome to Ko bacora abameni ndengeye abagabo, dore aho baca. Uyu ni ucora abantu, bahingutse inyuma ya senyenge. Nyogosenge aba ari umugore, umugabo wa nyogosenge aba ari senyenge, hey! Cyangwa se umugabo wa nyirasenge aba ari senyenge. Uyu ni amasano mu Kinyarwanda. Binjira hano, bamaze kurenga senyenge baguye mu kindi gihugu, barenzaho agataka. Twagiye. Permission लेके जाएंगे। Ngiye kubanza nsaba uruhushya. क्या लेगा बे? Kuki? हम पाकिस्तानी फौजियों से Reka tubanze dusabe abasirikare ba Pakistan uruhushya rwo kwinjira mu gihugu cy'iwabo. Wa mukinga yoreka, rigabanya imikino, tugende. Bali के भक्त हैं। Ngende umukizwa, niyeguriye Imana, ntabwo nakora ibintu by'amanyanga byo gucorwa. Barakurasa, tugende wa kigoryi, tugende. Akana karamukuru, tugende batakurasa. Ni akana muni. Tubanze dusabe uruhushya, ngenda akijijwe. समझ गया था। Nkibibona nabibonye wa mugabo we, kandi uri umusazi baza. Umugabo ariko ari kwanga, arashaka, yamaze kurenga umupaka, yageze mu gihugu cy'abandi, ngo arasaba gushaba uruhushya, kabwire ngo ninjiye mu gihugu cyanyu bitemewe, mumpe uruhushya njyana umwana. Akana karamukuru, ibaze ko akana kamurusha ubwenge. Wa kigoryi we, barakurasa. Cyakoze uwapfuye yarihuse atabonye kino kigabo, aba ari kuri patrouille muri Pakisitani. Ah! जय श्री राम। Avuga none ibigirwamana muri Pakisitani mu Bayisilamu. Manura ibyo biganza. Hey! Nyuma ye, nyuma ye, nyuma ye, nyuma ye. Cyewe. Pakistani है? Uri Umuhinde? Ji. Cyane. लेकिन मुन्नी पाकिस्तानी। Ariko aka kana ni Agapakisitani. अब से बिछड़ गई थी। Katandukanye n'ababyeyi bako. निकली से पाकिस्तान ले जा। Kasubije muri Pakisitani guhura n'ababyeyi bako, nibyo. ये कहानी तो पहले Shayi, niyo nkuru ya mbere twumvishe imeze uko, wumve. तो चले क्यों नहीं गए? None kuki utagiye se? Njye niyeguriye Imana. चोरी छुपे नहीं। Ntabwo njya nkora ibintu by'amanyanga. आप ही की permission. Nari mbategerereje hano ngo mumpe uruhushya. Border है। Uyu ni umupaka wa Pakisitani. चाहिए था तो वीजा के लिए embassy क्यों नहीं गए? Nimba washakaga uruhushya, kuki utagiye kuri ambasade? Delhi में जो है। Nagiye muri ambasade yo muri New Delhi, ibyabaye ni amanyanga, bararunyimye. लेकिन वहां से हमको धक्के मार के निकाल। Baradusohoye, baratujugunya. पहुंचे। Wageze hano ute? यहाँ पे ले आए। Uwatuzanye yitwa Bu Arindengeye. के दोनों तरफ का जुगाड़। Yatubwiye ngo aziranye n'abantu bo ku ruhande rwa Pakisitani. क्या है फ्रेंड्स के इस तरफ? Wahageze ute? रेंगते रेंगते। Twanyuze muri tunnel, mu nzira munsi y'ubutaka, tugera hano. कहाँ है सुरंग? Iyo tunnel iri hehe? वो उसके ऊपर खड़े हैं। Umusirikare wawe yihagazeho, we avugisha ukuri, ntumubwire iby'amanyanga. Muri iyi minsi iyo uvuga ibintu by'ukuri tukubona nk'umusazi cyangwa ikigoryi. कि जरूर कोई। Uyu musore ni maneko, ni maneko, bamutunga imbunda. Ushya uretse. ऐसा करो, इन दोनों को Basubize muri tunnel, basubire iwabo. फेंक दो और सुरंग में रेत भर दो। Noneho murenzeho umucanga, babasubije mu Buhinde, barenzeho ubutaka. Umusore azana wa mugenga wajya kure cyatukurasa, arabeshya, ntabwo barasa mu gihugu cy'abandi. Uzi kuba uhagaze hariya ku mupaka ukarenza isasu zino senyenge ngo burashe mu gihugu cy'abandi? Uzi ibintu babakorera? Intambara irarota ngo burashe inyaga ye. Bano bakomeza patrouille yabo muri Pakisitani. Turi bari kugenda, ikigoryi cyagarutse nanone mu Buhinde, nako muri Pakisitani. Barakubita, barakubita, muri Pakisitani barakubita. Akana katangiye kurira, bari gukubita umuntu, kana kararira. Wibuke ni akaragi cyo niko urabona akana kari kurira, disi karamukunda. Munni. Muni. घबरा मत मुन्नी। Wihangayika, wirira. कुछ नहीं हो रहा मुझे, कुछ नहीं। Ntabwo ndi kubabara, ntabwo ndi kubabara. Arihagararaho, akana katarira. घबरा नहीं ना। Murekeraho kunkubita, muri gukanga umwana. Umva umugabo ikintu kimubabaje. छोड़ो। We mumureke. Fande yarabibonye, buriya ba fande bagira umutima, ababi ni bano batagira iki. तुम फिर कैसे यहाँ आ गए? Wagarutse ute? वहां पर एक और सुरंग। Hariya hari ubundi indi tunnel, hari indi nzira. ने बताया तुझे इस सुरंग? Ninde yayikubwiye? वो अली ने। Sindengeye se ucora abantu? Ki. Sir, हमने बजरंग बली से Nasezeranije Imana yanjye तक हम मुन्नी को उसके माँ बाप से नहीं मिले। Ko nazaruhuka uriya mwana ntamuhuje n'ababyeyi be. दम तो तेरा हम निकाल दे पागल। Wa kigo we, buretse, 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 ba bandi batagira inyenyeri, subira inyuma nawe bazazigura. देखो, अगर तुम्हारे पास passport और Ntabwo nakabaye nkwemereye ngo ukomeze. मैं तुम्हें यहाँ से जाने की इजाजत नहीं देता। Niyo waba ufite visa cya pasiporo. अभी के अभी। Subirayo, subirayo. ये तुम्हारी बेहतरी के लिए कह रहे हैं। Kandi ni kubw'inyungu zawe. जैसे मुन्नी के माँ Afande, ndagusezeranya ndasubira mu Buhinde, करते। Ariko uyu mwana amaze kumuhuza n'ababyeyi be ndasubirayo. Uyareba akana kari kurira. Bafande tugira umutima. देखो, हम यहाँ ठीक 10 मिनट के बाद Umva, iminota 10 round लगाने आएंगे। इन 10 turagaruka hano turi gukora patrouille. जाते हो। Nitugusanga hano utararenga turagusubizayo, sibyo? जनाब, लेकिन। Afande, ceceke. लेकिन अगर फिर दिख गए, Nirongera kukubona इस बार जरूर। Ndakurasa. Afande amuhaye uruhushya, aramwemereye ati: "Fata umwana mwirukanka, iminota 10 ningaruka ndakurasa." Hari abafande bagira umutima. लगाओ साला भूली। Ahubwo mushake icyo kigoryi bita Ndengeye, cyo cyambutse abantu, nicyo kibi. Babonye umugabo w'umwana mwiza, akana kari kari kurira, bamuhaye iminota 10, ati: "Nitwongera kukubona hano kana wababaye, tugende wa kigoryi, batagaruka bakakurasa, tugende." Kana karabu, kana gakirusha uburara n'imihanda. Wowe abana urabazi b'iyi minsi, udusadunda tw'utwana. Urebe hano baragarutse, urebe. Shri Ram. जनाब, ये जरूर कोई। Afande, wa mugabo ni umusazi, yanze kugenda, yanze kugenda. जान प्यारी नहीं। पर Ariko ntabwo witaye ku buzima bwawe, basi tekereza ku bw'umwana. अगर हम चाहते तो रात Ari kuba nagiye mbere y'uko mugaruka. पहले ही चले जाते। Sibyo? लेकिन हम बजरंग बली के भाग Ariko ngiye niyeguriye Imana, turabizi कोई काम चोरी utakora ikintu cy'amanyanga करके आए हो। Ko ariko wasezeranije Imana, nta kindi dufite cyo kuvuga. हम आपसे भी एक वादा करते हैं। Ndabasezeranya कि मुन्नी को ndasubira mu Buhinde, वापस Hindustan लौट uyu mwana nimuhuza n'ababyeyi be। Permission. Ariko nyemerera ko umpaye uruhushya। था जाने को। Sinakubwiye ngo ugenda se? Kuki utagiye? वो permission थोड़ी थी। Ntabwo ruriya rwari uruhushya। वो भी चोरी चोरी। Nabyo byasaga nk'amanyanga. Wabwiye ngo nguhaye iminota 10, ngo nintakubura ndakurasa. Fandera bitekereje, uyu wagenda ari uruhushya runyuze mu mucyo, ati nguhaye uruhushya। ठीक है। Sawa। जाओ। Ngaho genda, nguhaye uruhushya afana, ngaho genda, nguhaye uruhushya, ngaho yinjira mu gihugu. Aho kubona umuntu w'umugabo akwinginga, icyo gihugu cyanyu ntaje kugisahura, ntaje kukiba, ari kumwe n'akana, yakubwisha ukuri, usibye ya mashyari, igihugu cy'abanzi. Ubundi se abaje gukora iki? Bajrang Bali का भक्त कहते हो तो वापस जरूर। Nimba koko wariyeguriye Imana yawe Bajiranga, uze kugaruka. Ndagaruka nyakubahwa. Umusore yaragiye. Imana ibaha umugisha. Ababwira ngo Imana ibaha umugisha ni Imana y'ikigirwamana, kandi bano ni Abayisilamu. Akana nako gasigaye kagendera ku murongo w'iki kigabo. Aka kana ariko ni akameni, aka kana ni akameni. सही कहते हो। Wavuze ukuri। ये वाकई में Uriya mugabo ni umusazi uriya. Nakubwiye ngo muri iyi si turimo, aho ibintu bigeze, iyo uri umunyakuri kwinshi, uri inyangamugayo, bakwita ikigoryi cyangwa umusazi. Mujya mubona abantu bari kumpemukira bamvuga uruke ngo uri ikigoryi, ngo ko barusha ijambo we wabarangije waba iki n'iki, nkabihorera bakaharuka nawe amaze gusa baramuraburiza ntagire icyo abikora. Ntabwo mwe muramenya ko gahunda yanjye ari ijuru ndi gushaka. Menya muzi ko meze nk'amwe. Umugabo yakomeje imbere, ariko ibyo bintu byose by'ijuru ni iki mbikora mu ibanga rikomeye cyane. Kwereka yabonye akalifuti, we afite gahunda yo guhuza uyu mwana n'ababyeyi be. Okay, tuvuge barakwemereye, winjiye mu Rwanda ra, umwana ntazi kuvuga, ari bukubwire ngo waba ni ibyumba cyane za hehe, nayo wamenye gute umwana ahantu atuye? Kare hantu usanga igihugu kirindagiriyemo umwaka cyangwa 5, umwana aramenya iwabo ari he. Umwana ntavuga. Muri Pakistan, umwana akigera iwabo muri Pakistan, akibona ibiryo atangira guseka. Uyu we ntabwo abirya। जी भाईजान। Muvandi। शाकाहारी मिलेगा? Wampa ibintu by'abantu batarya inyama? भाजी तरकारी। Nk'imboga। सब्जी। सब्जी है ना इस- Dore isosi, imboga nyine ariko zivanze n'isosi y'inyama। मटर है, मटर है। Aramwereka। पूरी सब्जी भरी पड़ी है। Izi ni akana kari guseka kabonye ibiryo। Njye ndashaka imboga gusa। बच्चे की तबीयत खराब है। Akana ntabwo kameze neza se? Ikibazo cye? नहीं, बच्ची बिल्कुल ठीक है। तो फिर आपकी Umwana ameze neza. Kumbe aho hafi hari abapolisi baje. Kuki udashaka kurya se imboga gusa? Akana kararya rwose, ibi nibyo biryo kakuriyemo। उसे रहने दीजिए, इसे ले जाइए। Ibi ntabwo nabirya। चाय पराठा ले आइए। Basi nzanira icyayi na capati. Ntabwo yarya ibintu idini rye ritemera akana. Nakubwira iki? पराठे ठंडे हुए ना। Ah, bano bageze hehe? Bageze muri gift Valentine mutu। यहाँ से तुरंत निकलते हैं। Tujya vuba, tuve hano tugende. Kana kabona abapolisi, kabona amapingu. Kano kana wibuke gakunda amapingu. Bava muri resitora bigendere, kazinze। डर गया ना मुन्नी? देख, तेरे माँ बाप तुझे Nimba wahase rero, tujye gushaka ababyeyi bawe urebe filime. Bakomeza imbere, kumbe ako kanya polisi yabakurikiye muni। ये मोटा यहाँ क्यों है? Polisi barashaka iki? Urebe। हथकड़ी का Amapingu yacu ari कौन सी हथकड़ी? Yayo mapingu। मैंने बेल्ट के पास से चुराई है। Amapingu mutwibye। चुराने की चीज। Ese hari umuntu wiba amapingu? Amapingu wayakoresha iki? Musake, nta muntu muzima wiba amapingu. Barabasaka, akana kahita gakenyerera ku gikapu cyako. Amapingu yanyu ari he? नहीं है। नहीं है इसमें, देख। Musake na kariya kana sha। चुरा के करेगी क्या? Umwana muto urumva yakwiba amapingu y'iki? Zana hano igikapu rata chérie. Oya, zana hano barebemo, bagabanya amagambo. Reba, amapingu yanyu ari hehe? Amapingu ari si ngaya mu gikapu cy'umwana. Hey! Urushyi, dore akagoryi n'isoni, akagoryi we. Basi sorry. नाम क्या है तेरा? Witwa nde? Pawan. Pawani, Pawani. क्या? Pawani ntabwo ari izina ry'Abayisilamu. Pawani Kumari Chaturvedi. इसे बजरंगी बुलाते। Abantu banyita Bajiranga। नहीं बुलाएंगे। Twe ntabwo turi bubikwite, uri Umuhinde. Ntubivuge, ntubivuge nyine, ntabwo ajya abeshya. Pasiporo irihe? Ntayagira. हमारे पास पास Nta pasiporo ugira. नहीं है, फिर पाकिस्तान में कैसे? Winjiye muri Pakistan ute nta pasiporo ugira? आए हम। तारों के नीचे से। Nyine barancoye. क्या है? Ariko bampaye uruhushya. Umva ikigoryi ngo baragicuye ariko bagiye uruhushya. कतई पसंद। Ntabwo nkunda ibinyoma. Bajrang Bali के भक्त। Njye ntabwo njya mbeshya, njye nayihaye Imana. हमारे मुल्क में घुसा है, पता है ऐसी हरकत कौन करता है? Gusa abantu binjira mu gihugu gutyo जासूस। Ni imbeba na ba maneko, ntabwo ndi maneko. Pakistan- Uyu mwana ni uwo muri Pakistan. Pakistani. Akana ni ako muri Pakistan. Pakistani है। Ni ako muri Pakistan, ni akayisilamu. Kureba umwana yambaye umukufe w'abantu basenga ibigirwamana, ari umuyisilamu. Umwana ngo ni uwo muri Pakistan, yambaye umukufe w'abantu basenga ibigirwamana. Tendulkar हूँ। Nanjye ndi Sachin Tendulkar. ये चलो थोड़ा। Sachin Tendulkar ni icyamamare nyine, ni nko kwibeshyera nyine kuvuga ati nanjye ndi Rocky kandi utari we. Sachin Tendulkar ni icyamamare muri ya mikino bakina ya baseball. अरे अरे अरे, ये फिर आगे। Kumba ako kanya barakwereka umunyamakuru hano witwa Sabe wakubiswe, wabuze views. Nk'uko mubibona turi muri gare. से अंदरून मुल्क लोग Abantu bari kuza kurya irayidi, abari guturuka epfo na ruguru, irayidi yahiye. Sabe yaje gushaka views, views ni ikibazo. करीबी भी Inkuru ze ntago ziri kurebwa. Karachi Zamwumiyeho, uramubona ariko. Karachi से अंदरून मुल्क लोग अपनों में ईद मनाने के लिए क्या Abantu nk'uko mubibona bari kuza लेकर गाड़ी muri Nyamirambo kureba ko baserebura irayidi. Bazi iyo nkuru ariko yabona views zingahe? Parman कामिल। Sabe zamwumiyeho, views zarahuze, ahubwo rubanda baranatinyuka. Do ari muri gare. क्या हाँक रहा है? Wa kigoryi, uravuga ibintu by'ubugoryi. Abahinde bafashe maneko uri aho ngaho. Police station ले जा रहा Kuri polisi sitasiyo yo mu Gatsata bafatiye maneko wari kuvuga ngo irayidi. Saba yumva ahantu hari views. आ जाएगा। अरे पर अब तक तो मुन्नी को चढ़ा। Bariya ntabwo yafashe akana kubona gari ya moshi ra? कहा नहीं था तूने उससे कि वाघा पहुंचते ही phone? Yari yavuze ngo araza guhita agaruka. भूल गया होगा। Yibagiwe ahari. Bari kubaza ahantu Powani yagiye, gusa uyu arahazi. Barakwereka polisi yafashe abantu kugera kuri sitasiyo ya polisi. Sabe yamenye amakuru ko hari views za maneko wo mu kindi gihugu wafatiwe muri Pakistan kure y'akantu muri pandagare nk'uko mubibona. के बारे में बता। Kwa bya bindi nyine polisi yitize ikabahamagara, iki n'iki ikabahamagara. Permission लेकर आए हम। Njye nasabye uruhushya ninjira mu gihugu. बताओ, शुरू से बताओ। Duhe détails, duhe détails. दाखिल हुए? Ese kuza muri Pakisitani kuneka nanyuze munsi ya senyenge? कितने पैसे मिल रहे हैं? Iyi misi yose bakwishyura ngaho yo kuza mu gihugu kuneka, banyishyurira iki? हमने ये मन से किया है। Njye mbikora ku bushake. रस्त हो। Bivuze ngo uri abantu bakunda igihugu ku buryo bagikorera bakaza kuneka ikindi gihugu ku buntu. Eh? Ukunda igihugu? Eh, nkunda igihugu. देश। अच्छा, इस mission में बच्चे? None se uyu mwana wewe nawe ni maneko? Munni तो मैंने। Uyu mwana ubundi niwe ubiri inyuma byose, niyo mpamvu yatumye nza. ना। Uyu nguyu sasa Sabe wumve yatse inkuru nabi. Kira vuba nkubwire. जैसा कि अभी आपने देखा, Nk'uko mubonye aya mashusho atari ahandi hantu ntamwe usibye ku Isimbi. यानी जासूस। Maneko baramufasha w'Ubuhinde ari kumwe n'akandi kana k'imyaka 6 nako k'agatasi. Ako kana katojwe neza ni ka maneko gambaye ku buryo nta n'ijambo na rimwe kavuze kari kuri polisi. Aya makuru murakomeza muyasange ku Isimbi, n'abakurikiranira inkuru. Akana noneho ubwo bakagize ngo ni ka maneko katojwe ku buryo kanacecetse. Hey, nyine urumva igisambo bakubitana ikivuge kiba kirenze, kumba umwana ni ikiragi. Uyu simukadi bayikuramo, ayi nimero y'impinde sha bayikuramo. Chéri we ari kwihamagara nticemo. Phone off आ रहा है उसका। Nimero ye yasimye. मैंने एक धमाकेदार interview Yahamagaye sasa Sabe kuri televiziyo. जासूस का Ahamagara kuri BTN. ताकि आपका Baboneye inkuru. Number 1। Iyi nkuru yatuma channel yanyu iba iya mbere mu gihugu. चांद नवाब से अभी। Sabe arahamagaye ngo dufite inkuru yaca kuri BTN. क्या बकवास है? कह दो मैं नहीं हूँ। Sabe nta nkuru nzima gira, mwihorere. नहीं है अभी यहाँ। Sabe gumana inkuru zawe. Sabe baramukatiye. चलिए, कोई बात नहीं, उनसे कहना कि वो आते ही Ariko nimubitekerezo mumumamagare. Report तैयार कर लेता हूँ। Nanjye reka menegura indi raporo. तो Sibyo, baramukupa hariya hanze. Ushaka inkuru muri freelancer सब कहते ukayigurisha ibitangazamakuru bikomeye. Munni को वापस से उसके माँ बाप के पास छोड़ने आए। Umwana muntu yarebye hano sasa ku ikarita, नहीं निकल पाएगा। Kuri kalendari, atangira guseka. क्यों? Yabonye ifoto yo muri karitsiye y'iwabo. जानती है? Aho hantu urahazi? Yego. यहाँ तेरा घर है। Aho ni iwanyu? Yego. Ni ifoto abonye kuri kalendari, aho ni iwanyu. Uyu nawe avayo. Munni का घर है। Wabonye hano ni iwabo wa Munini, ibice bijya mbere hano. Sir. Umwana abonye iwabo. ओ क्या Kikurikiwe. नाम क्या तेरा? Witwa nde? बोल नहीं सकती। Ntagavuga. सकती। Umwana ntagavuga. हाँ? मुंह में जबान नहीं। Pusi se yamuririye ururimi warusinga wewe uri maneko. Dore ukuntu akanda akana, jya ukoze ku mwana, jya ukora ku mwana, hey! Jya ukora kuri uyu mwana, mama we. Dore ikigabo kirikanga umwana. Nakanga. जासूस को कड़ी Uwo maneko w'Abahinde ararinzwe cyane. को उसको यहाँ Leta ya Pakisitani yamaze kumufata. इधर shift. Oridada arababona bacika. Rajya- Oridada arababona baracitse. Oridada arababonye, yurira moto asiga umunyamakuru. मेरे हाथ में कैसे Wa kigoryi, Oridada usize kamera na mikoro. Oridada agiye akurikiye abantu, nta kamera, ntaki. Oridada icyazanye uruhara cyatwaye ubwenge. Harayi urebe, dore ngo abariye buriye bisi. Tubakurikire, tubakurikire. Oridado katurori barakurikira. जासूसी करके रहो। Urabizi, urabizi, we sigara Oridado, ndabyikamerera n'ubundi uryayo ubusa. Oridado baramusiga, n'ubundi aba yanyweye. बच गए। Umunyamakuru arabakurikira mu ibanga rikomeye. Maneko yamaze kugera mu gihugu. Halo? Chanawab बोल रहा हूँ, जिला चावड़ा से। Uyu ni Sabe muvugana. Pakistani जासूस। Wa maneko w'inda ateze bisi ijya mu Gatsata. Iyo bisi nanjye niyo ndimo, anyicaye imbere. कौन सी है? Kurikira, aragira ngo ayo mashusho yose ayafate. Polisi iri kuza gufata maneko, aho hantu haba hahiye. Urebe filime. पहचानते हैं? ये क्या मजाक है भाईजान? सीधा सीधा बताइए ना, आपने जाना। Ashaka kujya ये बच्ची पाकिस्तान Uyu mwana ni wo muri Pakisitani. Hindustan कैसे पहुंच गई? Ntago ngenzi ahantu ari, twahuriye mu Buhinde. से बिछड़ गई होगी। Ndakeka yatandukanye n'ababyeyi be. लेकिन इस जगह Ntago avuga ni ikiragi, हमें विश्वास है। ariko yabonye hano hantu aravuga ngo niho iwabo, arahazi. Hindustan से आए? We, wowe uri Umuhinde? Saba arabyumva. Uyu bihakane, bihakane, babeshye. Ji. Yego, ndi Umuhinde. Uyu mugabo ntazi kubeshya. Gute se beshya? Ariko ndakwiyamye, akana karashaka beshya. Rekura wa ruzingo. वो बॉर्डर है ना, border. Nanyuze munsi y'ubutaka, baranshora, nambuka umupaka, ariko bambaye uruhushya. Hindustan से इतनी दूर पाकिस्तान? Bivuze ngo waje muri Pakisitani इस बच्ची के अम्मी अब्बू uje gushakira ababyeyi b'uyu mwana? Yego. Kubera iki biragutunguye? लोग होते हैं इन दो मुल्कों में। Abantu benshi babaye nkawe bo mu bihugu byacu, ibihugu byacu byagira amahoro. Mbega hari ukuntu bavuga ngo imipaka, ngo ibihugu birangana, ariko abari muri ibyo bihugu bakundanye. पहुंच गए sir. Nta makuru yatangiye gucicikana mu nzego z'umutekano. का कोई पहचानता है? Hari umuntu waba uzi hano hantu ra? Bari kwerekana ifoto y'ahantu mu Gatsata za Kanyinyumba, muyihererekanye. Ni konvayeri, bayereka umunyamakuru. We kumbe ni Sabi muri aha katuri. Iriya ni ya bisi abashinzwe umutekano we kumva igihugu ngo ikindi gihugu cyoherejemo maneko. Maneko aba agomba gufatwa kuko niho nyine bahera bamenyera ubusugire bw'igihugu. Hey, dore leta ngo irapanura imihanda yose, barashaka uwo maneko. Yinjira muri ya bisi kugira ngo ukurikire filime. क्या हुआ जनाब? Ikibazo cye? भूरे रंग का स्वेटर पहना साथ में। Umugabo wambaye ibipira muri iyi bisi afite umwana ari तो ऐसे कोई दो बंदे। Nta muntu ugeze uza muri iyi bisi umeze uko. में से किसी ने भी? Yari ari kumwe n'akana gato. नहीं जनाब, ऐसा तो Ewa, ni umuntu nawe twabonye. Abantu bose bumvishe ko ari Umuhinde w'umwana mwiza waje gushakira akana ababyeyi, nta mpamvu yo kumutanga muri leta, kuko abashinzwe umutekano nabo hari igihe bakabya kuwurinda, bakawurinda cyane. Banze kubabwira ukuri. Photo, photo तो वो ले गए। Ifoto iri yese y'ahantu umwana atuye nayo dufite. सबको चेक करो। Bisi zose muzisake. Abashinzwe umutekano babikajije. Bisi yafashe inzira irakomeza. Kumbe barakwereka hejuru kuri iyo bisi, hejuru hari abayiryamye hejuru mu ibanga ariko rikomeye cyane. Dore ngaba niho bihishe. Wa munyamakuru Sabine nawe akimara kumenya ko uyu mugabo ari umwana mwiza, byanze kumuteza leta. Iki cyo gihora cyisekera, cyiyeguriye Imana, ibibazo byose n'imihangayiko kibishyira mu Mana, kirigaramira, kiraturama. Wa mugabo we, nimba utari ikigoryi, ufite umutima ukomeye ko bamubwiye. ऐसे घुस गए पाकिस्तान में बेखौफ। Kwinjira muri Pakisitani nta bwoba ufite? पहुंचाने का बस यही एक रास्ता था। Ariko nibwo buryo bwonyine bwo kuzana uyu mwana muri Pakisitani. इसके अम्मी अब्बू को ढूंढोगे कैसे? None se ababyeyi be urababona ute? Bajrang Bali मदद करेंगे ना? Imana nsenga iraza kunyobora. Ibaza ariko umugabo yarumiwe, yabonye umugabo avuga ati: "Wa mugabo, nimba utari umuntu ufite umutima ukomeye, uri ikigoryi muri make." आज रात Ariko uzi kubona umuntu wataye akazi ke? Ubu nkata akazi kanjye ngo mpuye n'umwana, ngo iwabo ni Tanzania, ni Kongo, ngo mujyanyeyo nzamara n'umwaka ntaramenya aho ababyeyi be bari. Ahubwo rubanda baranatinyuka. Urebe akwereka baje kurara hakuno, baje kurara mu musigiti. Naho baraye, baraye mu musigiti. We, hano ni he? Ni mu musigiti. Yewe, umugabo kumva ko yaraye mu musigiti. Imana imbabarire, naraye mu musigiti. Uyu mugabo ntabwo yemera Abayisilamu. Turi ngo arasohoka mu musigiti yiruka, twe turara mu ikanisa. Barakwereka mufti. Mufti yaje hakuno. Uyu mugabo bamwita Omupuri. Iminsi ishize yarapfuye, Imana imuhe iruhuko ridashira. Yari icyamamare. बरखुरदार Mwe muzapfa. इतना साज है परेशान Ewe, urarwaye ko mbona wabuze amahoro? Kuri mufti bimeze neza. खड़े हो। Uhagaze hanze se? Twinjire mu musigiti. बात सुन बेटा, क्यों नहीं आए? माफ करना मला। हैं? Mwabana mweshe ko mutaje kwiga Korowani? आ रहा हूँ। Ubwana burinjira. थोड़ी ना अंदर जा सकते। Ntabwo nakwinjira. Kubera iki? हम मोहम्मदन नहीं है। Njye ntabwo ndi Umuyisilamu. Mufti aramureba. तो क्या हुआ मेरे भाई? None se niba utari Umuyisilamu bivuze iki? है सबके लिए खुली है। Uruzi umusigiti uba ufunguye ku bw'abantu bose, niyo mpamvu tutajya tuwufunga. आ जाओ। Ngwino twinjire. Abayisilamu nta mutima mubi bagira, keretse ab'abaheza nguni nyine usanga barakabya ibintu b'inzererezi n'abarokore b'inzererezi bakabya ibintu, ariko ubundi amadini ntabwo yagatandukanije abantu. Niyo mpamvu na n'ubu ntazigera mbabwira idini nsengeramo. Murakasha jewe kugira nabona leta, abona leta aho kugira njye burigade ndajya mu musigiti. Hano abana bari kwikinira. Bari kubikamera byose ni sabe, izi ni views. गया नहीं हूँ पहाड़ी। Imisozi ngiyi ntabwo nigeze mpagera. हमारे मदरसे में कई बच्चे हैं। Ariko hari abana nigisha Korowani bashobora kuba baturuka muri iyi misozi. Reka tubabaze. अरे बच्चों, इधर आओ। Bana bato, bana bato. Uwo ni mufti. सब लोग इस तस्वीर को गौर Mwese murebe ino misozi, murebe hano nimba muhazi. हैं। Umuntu ashobora kureba imisozi nyine akavuga ati kariya gasozi kaba za Kanyonyomba, kaba za Byumba, birashoboka. बताओ। Muri buhamenye ndamuhemba. Kumbe barakwereka polisi, polisi guca hano ubona Oridadi. Oridadi baramuzi. हम नवाब के साथ था ना? Uriya Oridadi akorana nabo, nabo ari abanyamakuru. Oridadi, va hano sha. Oridadi ariruka. Kubona leta ukiruka, icyaha kiba kiguhama, icyaha kiba kiguhama. Ariruka, ariruka. Oridado, Oridado cyewe kugusha umupolisi n'indi myaka 2. ये तो स्विट्जरलैंड है। Hano ni muri Switzerland, aho ni mu Burayi. Arshad, नहीं पता तो आगे बढ़ाओ। Nimba utazi undi arebe. मैं सच कह रहा Hano ariko ni Switzerland. हूँ। Switzerland ni mu Burayi. अंग्रेजी में लिखा है। Urabona byanditse no mu Cyongereza hasi, kuko nibyo ni mu Burayi. Akana ahubwo kabonye imisozi isa nk'iy'iwabo karasara. तू क्या Switzerland? Nyagasani, uyu mwana aturuka mu Burayi, ubu nzagerayo ne? Akana karahakana. Uyu mugabo nawe ni ikigoryi. Akana gaturuka i Burayi, nzakagezayo gute? Kwa kundi ubona imisozi nyine isa nk'iy'iwanyu, kumva ari iy'i Burayi. Bafande birukankanye Uridado bageraho barananirwa. Yeah. Katurore ni muri Pakistan. Oridadi y'ibigare. Oridadi n'ubusanzwe, ariko iyo umurebye ubona ko harimo akantu k'imihanda. Oridadi, Oridadi, igare rakwama, bafata ikigoryi. नहीं, इस किस्म के दिल फरेब पहाड़ तो कश्मीर में होते हैं। Imisozi myiza nk'iyi iba muri Kashmiri. Kashmiri. वापस इंडिया जाना पड़ेगा। Ubu ndasubira mu Buhinde. Kashmiri ni uruhande rw'Ubuhinde na ntuza. थोड़ा सा हमारे Natwe dufite igice cya Kashmiri. Kashmiri ubundi ni intara nini cyane Ubuhinde bupfa na Pakistan. Igice kimwe kiri muri Pakistan, ikindi kiri mu Buhinde. Bumva leta, bumva leta. Hey! Bamenye ko bari ku musigiti wo kuri iki रुकिए। Na Tarakomu. पहले ये हथियार अपने Imbunda zanyu muzisubize mu modoka. साहब, आपने किसी अजनबी को तो नहीं देखा? Hari umugabo mwabonye udasanzwe utamenyerewe na? अजनबी नहीं होते। Nta bantu badasanzwe baza mu nzu y'Imana. ये एक हिंदुस्तानी जासूस है। Hari maneko w'Umuhinde winjiye hano. तो भाई, आपको क्या लगता है कि मैं Noneho muri gukeka ko mfite formule ya bombe atomique? यहाँ आ जाएंगे? Yaje hano nyine kuyinyiba. भी आसपास कोई अजनबी दिखे Eh? हमें इतला जरूर कीजिए। Urebe muze yasubira mu musigiti arakinga. यहाँ से निकलना मुश्किल है। Birasa kugorana ko mwava hano. क्या करें मौलाना साहब? None dukora iki rero? Urebe muzehe. एक तरकीब है। Mfite. Igitekerezo muzehe yakoze, ese bashyira kuri ya moto ye araberekeza. Amazina ye ni Omupuri, nyakwigendera. Mu minsi ishize yaciye ishene, ntabwo hashize igihe kinini apfuye. करवाएगा अपने भक्त से मस्जिद। बुरखा पहनवा दिया, अब खतना होने से। Uyu kumbe yabambitse imyenda, ya myenda y'abayisilamu, kandi nabo b'abamama ngo bambutse abacikishe katurori. Umusaza bahuye, b'abasaza bumva ubona abana, akabona ko umuntu ari umwana mwiza ari kugerageza gufasha. क्या? Kuki muzehe bamuhaye amakuru? Eh? Pakistan चला गया। Yagiye muri Pakistan. तो कहा था वो अटारी तक मुन्नी को। Yari yavuze ngo ajyanye Muni muri sitasiyo, muri gare. आ गया पाकिस्तान। Kuki yajya muri Pakistan? Ninde wamuhaye pasiporo cyangwa visa? और passport. Yagiye nta visa, nta na pasiporo. बिना passport, बिना Yagiye muri Pakistan nta visa, nta na pasiporo. आप शांत हो। Tuza ariko. खराब हो जाएगी। Kandi amaraso araza kurwara. Pakistani उसका क्या हाल कर। Uzi ibintu Abanyepakisitani bari bumukorere ko ari abagome? Abanyepakisitani harimo abari kumufasha, Abanyepakisitani harimo abana. एक नहीं समझ। Umugore umwe yarananiye. मौलाना साहब दो दो। Buriya bafite abana babiri we. Eh? Mbe n'ubambukije umwe yambaye, bose biyambitse imyenda nk'aho ari abamama b'abayisilamu. Yabazanye hano urebe filime. सड़क पे पुलिस होगी, आप लोग यहाँ आगे खेतों से होकर। Murabizi, muraza guca muri iriya misozi, muragera ahitwa Kanewali aho bagiye. Murakoze. Uyu aramuyambira atitaye ngo ntago amadini ahura. Arari icyarangaye kigwa hano. Hii, kana gaserebura konyine nikazi kuvuga. Uri gukora igikorwa cyiza wa mugabo we. अल्लाह से दुआ करूंगा कि आपको इस Ndasenga Imana yacu Ala ize kugufasha ubona ababyeyi b'uyu mwana. अल्लाह हाफिज। Kandi murabeho. Uyu nawe yari agiye gusezera nk'abayisilamu kandi agomba gusezera nk'abantu basenga ibigirwamana. आप लोग क्या कह रहे? Ashaka kuvuga iki se ubwo? जय श्री राम ना। जय श्री राम। Ibigirwamana byacu birakarama. जय श्री राम। Ibigirwamana byacu birakarama rwose, birambuza se gusenga ara kuvuga iryo jambo se ni ibiki? Icya mbere ari ibikorwa n'umutima. Yarumiwe abona umuyisilamu uyoboye abandi bayisilamu amubwira ati ibyo bigirwamana byanyu birakarama rwose, Yesu akuzwe. Nawe arabwira umuntu ngo Kristo Yesu akuzwe, ukabona kurebye nabi ngo Imana bariye ikozwa. Hari umuyisilamu nabibwiye yarankubise. Ubivuze se waba iki? बुरी तरह से। Ko njye mvuga ngo inalahi maswabirina, mubona mbaye iki? अगर आप लोगों ने कुछ नहीं Icya mbere mba nzaho umutima किया, जाऊंगी उसको ढूंढने। Ni imyumvire ibyo byose. हे भगवान। Bari gutongana. ना visa के। Yagiye nta visa, barakaye. Wagiye nta visa, bafite ubwoba, basigaye mu kindi gihugu, bazi ko ari buhure n'ibibazo. चला जा रहा है। Umugabo yemeye kwishyira mu kangaratete arebe ko uyu mwana ahura n'ababyeyi be. Police. Ese arahura nabo? ठीक है साहब, तो तुम बनो। अच्छा, तुमसे कोई। Uraza gukomeza wambare nk'umugore kuko urabona ko bari guhiga Bedi. umugabo ngo uri kumwe n'akana. हक है permission. Hisha isura yawe wa muginga we. Bano baza hano hari imodoka yapfiriyeho. माशाल्लाह ये गाड़ी। Imodoka yapfuye, ni umusaza uri hano. जनाब, क्या मैं आपकी मदद कर सकता हूँ? Tugufashe? चलिए। Cyane, nta kibazo. Umusaza bahuye imodoka yapfiriyeho, baza kumufasha. Urebe filime. जब मैं बोलूँ self. Wicara mu modoka ugende watse nkwereke. Mwana muto wamukirakirakira ibyo wari washyizemo, ugenda ubicumoremo. Kumbe ni agakino bari bamukinnye kugira ngo abahe lifuti. वक्त लगता है जनाब नफस पकड़ने में। Mechanic है या हकीम? Kumbe bari bashyize umunwa muri ki inyuma, kana kawukurayo kawurya n'akabandi shawo. मारिए जनाब self. Umusaza kwatsa. आप किया क्या आपने? We ukoze ibiki? Age ma- Kira watsa, kwatsa imodoka iraka. अरे वाह, आपने तो एक ही मिनट में सही। Eh, imodoka uzi ko uyikoze? Kumbe nibo bari bayishe, bashyizemo umuneke ngo babone lifuti. बहुत शुक्रिया आपका। Urebe. अरे आप कहें तो आपको कहीं छोड़ दूं? Bageze imbere se mukeneye lifuti? Ni lifuti n'ubundi bashakaga. Ndagira ngo ukurikire filime witonze. Bakomeza imbere. जनाब पैदाइशी। Kano kana ni akaragi, ntabwo kavuga. Eh. माँ के दिल पे क्या गुजरती हो। Mama w'uyu mwana se yumva ameze ati? वैसे doctors क्या कहते? Muganga yababwiye ngo iki se basi? बात नहीं कर सकती जनाब। Na mama w'umwana ntabwo avuga, ni uwo bicaranye inyuma, kumbe ni ikigabo. इतनी बीमारी है ना जनाब। Ni indwara y'umuryango, bose ntibavuga. नीर का खेल। Hey, bose ni ibiragi. वो तो है। Eh, eh, eh. आप खाने वाले के रास्ते जा रहे Kujya ahitwa Kaneriwari se? लेकिन आप फिक्र Oya, ntabwo ariho ngiye, ariko ndabageza iwanyu. दूंगा। नहीं जनाब, आपको दिक्कत हो। Oya, nta mpamvu yo kwigora, tugeze muri highway turikomereza. बस। अरे कोई दिक्कत नहीं। Ntugire ikibazo. मैं अपने एक सिपाही को Njye ngiye kugera imbere mbaha abarinzi banjye babatware. आएगा। Abarinzi banjye barabagezayo, abarinzi bawe ba constable. मैं उस इलाके का दारोगा हूँ। Eh, ni njye inspector wa polisi muri kano gace, nari naruhutse. कोई emergency? Ariko barampamagaye ngo hari ikibazo cyihutirwa cyabaye kuri polisi cyihutirwa. एक हिंदुस्तानी। Wari maneko w'Ubuhinde uri hano hanze uri kwidegembya. Nyagasani, barabafasha. Ubahaye lift ni inspector, ni umuvugizi wa polisi. Iki ni iki umwe muzi wo mu Buhinde ubafashe, ubahaye lift. आप कहाँ हैं? मुझे नहीं मालूम। Sabariye, ntaho nzi. मुझे Sabariye, iki ni cya kinyamakuru kimukamera. मैंने आखिरी Sabariye, ntago mazi. जब बस में जाते हुए देखा था मैंने उसको। Byemeruka kubona yurira bisi, nta handi namubonye. Phone off है फोन आ। चल, अपने नंबर से उसको मेरे सामने फोन लगा ना फोन। Muhamagare Sabi. Off आ रहा है। Urebe. आइए जनाब, हमारा ठिकाना तो आ गया। Abana afande, turi ngaraparika kuri polisi kambaho umurinzi wanjye abatwara abagezeho mugisha muri pandagare. आइए। अरे हसन। जी जनाब। इधर आओ भाई। जनाब। देखो, ये हमारे खास मेहमान हैं और बड़े कमाल के मैकेनिक भी हैं। इनको इनके दरवाजे तक छोड़ कर आना। Bano bagabo bameye bantwarira ubageze ahitwa Kaneri warisha. शुक्रिया। Baze kuguha lift muri pandagare, ahubwo rubanda baranatinyuka we. नहीं। Cyamuze muri polisi tubanze dusangire mbere ko mugenda. Oya, turi kwihuta, turi kwihuta. आइए, बैठिए। Babicaza muri pandaga. Ibaze lift yo muri pandagare. आराम से। Urebe. हर घंटे उसको फोन करता रहे। Komeza uhamagare. Phone उठाएगा वो। Yeah. Oya, baha lift, bafite ubwoba. किधर है आपका घर? बस थोड़ा सा। Iwanyu ni hese? Ni hano hafi, ni hano hafi. Mbega bari kugerageza kureba ko bava muri pandagare, nta kindi bashaka. नहीं, बड़े दिनों के बाद वापस आए ना। Hari hashize igihe tutahaza. असल में हमने भाग के शादी की थी ना, तो उनके बाद। Urabizi, njyewe n'uyu mugore wanjye twari twaracitse, dukora ubukwe mu rugo batabishyigikiye. यही यही रुक। Ni uguteka imitwe. अल्लाह का आपका घर मिल गया। शादी के चक्कर में आप तो घर ही भूल गए अपना। बस जी, क्या बोलूं, बस ऐसी। Yeah. अरे कोई Azana hano. अरे वकार को बुलाओ। Afande arinjira, afande. जी जनाब। हेडक्वार्टर से क्या इन्फॉर्मेशन है? Amakuru mufite kuri uwo maneko ni ayahe? नाम पवन उर्फ बजरंगी। Uwo maneko yitwa Pawane K Bajiranga. है है। Ari kumwe n'umunyamakuru bita Sabi. छोड़ दे। शुक्रिया जनाब, आपने यहाँ तक छोड़ दिया। Akoze kuba utugejeje iwacu. Office. अल्लाह हाफिज़। Binjiramo imbere, urebe kumva urugo bahagazeho ntibazi na nyirarwo, ni ugupfa guhagarara ngo bave muri pandagare gusa. Urebe urugo bahagaze imbere ntibazi na nyirarwo. Hehe! Nyirarugo arasohoka muri bande. अब्बा जान। Hey, papa, umeze ute? Kiramwiyambirisha. सा थूक दीजिए अब्बा जान। Papa. आपकी बेटी। Gabanya umujinya, dore nguzaniye umukobwa narongoye n'umukazana. Aka kana nakabona karaza karamwisuhurisha, aka kana ni akamayibobo karamwisuhurisha kandi kamuzana kugira ngo bajijishe umupolisi, yarabireba. इतना कोसना को। Tujya mu nzu tuke, turi mu nzu, ariko ntabwo mbazi kuko twashyingiranywe nta ruhushya tukwatse, warakaye. Tujye mu nzu tuhanire mu nzu. अरे चाचा छोड़। Wokere, wibarakarira, tujye mu nzu, tujye mu nzu wokere, tukire kujijisha ngo iyi pandagare irenge ukomeze inzira yabo. Urugo bahagazeho ntibazi na nyirarwo. Sogo, twinjire papa, twinjire. Barinjira. Eh, ababyeyi bati gutonganya abana bishingiye, kumbe ni urugo babaye bahagazeho kugira ngo polisi batandukane nayo, ubundi bigire mu zabo, bigire mu zabo. बच्ची भी है sir. Abo bamani bari bari kumwe n'akana gato k'agakobwa kangana ute? 5-6 साल। Hagati y'imyaka 5 n'6, imyaka 5 n'6. यही। Akana k'akaragi katavuga yego. तुम मेरी शक्ल क्या दे। Mwabagiga mwihagararaho mwindeba. Hamagara Hasani, niwe mbahaye ngo abahe lift. Hasani yahise agaruka aho bamuhamagaye, aho yabasize arahasi, bamenye ko ari ba bantu maneko, niba bari kumwe n'akana katavuga. Bari babimubwiye baza gumangira umusaza. तुम कहाँ हो? Bari hehe? कौन? अरे तुम्हारी बेटी और दामाद। Wa mukobwa n'umukazana wawe। बोला कि मेरी कोई Nakubwira ryari ko nta mukobwa ngira n'umukazana? कहा जो अपने आप को तुम्हारी बेटी और दामाद बोल रहे थे। Ariye umukwe wawe n'umukobwa wawe, ntabwo nzi ahantu bari, bakiye nawe ukigenda. Hey! Kumbe dore ingabo barenze bari gucika. Yeah. Nakubwiye ngo ibi bya umugabo ari kugenda kamera sabe akora inkuru, izi ni views. Bano bari kugenda bambura abantu bose bambaye ya myenda yo kwitandira. Bakomeje urugendo, ariko bagenda aho bageze banywa agacyayi, bagatekereza akazi yasize, bavuga ati: "Uyu mwana nzamuhuza n'ababyeyi be." Aba bantu bagira umutima mwiza katurore. Lift bateze nyinshi, igihugu kiba ari kinini. Ubundi ni igihugu kinini, bazi igihugu kiba kimaze kugera za miliyari z'abaturage. Uyu nguyu baramusegura ibigori tu nawe undebere. Yeah. Suhuza abafana, karabasuhuza agata ibigori. Ah. Ni akana. Bakomeje imbere. Yeah. Iyo ari kugenda inkenda arazisenga muginga, bano basenga ala akana gatangiye kujya kamwigana. Ibyo byose kuvuga ngo inkenda urayisenza utayisenza, ubundi bigutwaye iki, usibye ko mukabye? Ngeze hano abona hari abari gukirana. Barakamera, urugendo ruracyakomeje. Ninde wiyaminiye ngo aze arwane? Uyu nguyu kana karamusheta, karamusheta. Ebe iyo yagiye kurwana bakamukirigita araseka, iyo bamukirigisa araseka, kiraseka. Ikigoryi kiriya kigoryi kiradusebeje, ariko kiba kizi ukuntu barwana, ariko ntabwo cyabishobora. Nyine kiba gikoze bari gukirana kirisekera ikizanga. Yeah. Saba bari kugenda bakamera views, ni ikintu cyo kwitaho cyane. Batangiye kugera muri ya misozi myiza, ndetse niho bari gukeka. Bimeze bite ya misozi bari kwerekeraho? Katurore Yeah. Barakwereka bakomeje, anagenda ahura n'abana, ariko abashimisha kuko uyu mugabo yigirira umutima mwiza. Bakomeje imbere kugera hano babona ininja. Hey, wari uri kunyara muri aya mazi? Oya, bano kuyanywa, ariko aya mazi ko wumva wagira ngo wari uri kunyara muri aya mazi? Yego, kayanyayemo akagoryi, nta mwana umurimo. Bakomeje imbere katorore. Yeah. Aracyazirira hara n'iwanyu se wapi? Turananiwe rero, tubivuyemo. Abagabo barananiwe, barananiwe, kari kababeshya. हम सोचे थे कि हम अपने आप को पुलिस के हवाले कर Urabizi, ndi kumva najya kuri polisi bakamfunga। किसी Ahari abapolisi nibo bazashaka ababyeyi b'uyu mwana। ऐसा सोचना भी मत। Ibyo ntunabitekereze। जिंदगी भर जेल में सड़ते Bagufungira muri gereza ubuzima bwawe bwose bazi kuri maneko, nta n'umwe wakwizera। उसका घर ढूंढने में तुम्हें लगता पुलिस भी उतनी मेहनत करेगी? Ese urakeka abapolisi bagufunze umwana bamwitaho? Uyu mwana bahita bamwohereza muri orphelinat, nta mwanya polisi ifite yo guhiga ababyeyi b'umwana। Bajrang Bali की कसम भी खाई। Nasezeranisha Imana yanjye उसके घर पहुंचा uyu mwana nzamugeza iwabo। पहुंचा कर Kandi nzabikora, isezerano ahaye Imana araryubahiriza. Uyu yarebye kuri televiziyo, abona kuri televiziyo hora haca ibintu bitubaka। है तुम्हारी मदद। Hari uburyo bumwe nabigufashamo। TV. Televiziyo, televiziyo। दम नहीं है जी। क्या कह रहे हैं शमशेर साहब? Iyo nkuru yawe ntabwo ifatika। एक पाकिस्तानी गूंगी बच्ची की इस तरीके से Ni umuhinde uri gufasha akana k'akaragiye। मदद स्टोरी है जनाब। नहीं, वो जो तुम्हारी जासूस वाली कहानी थी ना। Iyo nkuru ntabwo iryoshye nk'iyo yari watubwiye ko uwo muhungu ari maneko। नहीं। Ariko ntabwo ari maneko। ये खत्म हो गई। Nimba atari maneko si inkuru ngo y'umuntu uri gufasha umwana uyumva iyo nkuru yagira views. Abantu barashaka inkuru za byacitse, ninde wambaye ubusa, ninde watutse undi, ninde waje akabeshyera Rocky ngakora ibi n'ibi. Bwa buhungu bw'ubukibuzererezi buriya ngo Rocky yagize ukuntu uzi ko Rocky ngo yananduze we za mbobo. Ugasa izo nizo nkuru abantu bashaka kureba ngo Rocky yafashije abantu, yatanze ubutumwa bwubaka. Barashaka kureba nyine inzererezi nk'izo zabuze ikindi zivuga. Urumva njya kuvuga abantu cyangwa mvuga ibikorwa by'indashyikirwa nkora, ariko mayibobo ngo Rocky rega yagize uku, Rocky yagize uku, ariko ni ubumayibobo. Mujye mubambwirira ko ari ubumayibobo, bajye bavuga ibikorwa bakoze, kuvuga amazina y'abandi bantu. बहुत मशहूर दरगाह है। सुना वहाँ सबकी मुरादें पूरी हो जाती हैं। Urabizi, uyu mwana reka tumujyane ku musigiti nzi. Acha. Umuntu wese bawujyanyeho bagasenga bicamo. के नाम से तो तुम्हें बुखार हो जाता है। Ahantu hose ubonye urusengero cyangwa umusigiti. थे ऐसे भागे जैसे भूत दिख गया हो। Sasa umuhiga atangiye kumubwira ati nimba itangazamakuru ryanze, reka tujye ahantu basi ku musigiti basengera. Ni umusigiti twese twemera. Muri aha hantu bavuga ati ibitangaza biraba iyo abantu bahageze barasenga bigacamo. तो चले आज रात की बस पकड़ें। Urebe. बज रहे, बज रहे। Bano bari hano, telefone yarasoni. Urebe telefone ya Sabe, urebe. Kamil. Hello, hello चांद भाई। अल्लाह शुक्र। Yo Sabe, bimeze bite? Nari mpangayitse, kumbe polisi yamufashe, ari kugerageza kugambanira Sabe. नहीं। Ori dado turamuzi. कहाँ हूँ? जासूस के साथ। Uriya uri kumwe n'amaneko se? भाई, वो तो बड़ा नेक Ntabwo ari maneko, ni umwana mwiza. मतलब? Nutuvuga ngo ntabwo ari maneko. को उसके घर पहुंचाने के लिए आया यार। Yazanye kana mu Buhinde, nako muri Pakistan. हजरत अमीन शाह की दरगाह पे जा Ejo tuzajya ku musigiti gusenga, turebe ko hari icyo Imana idufasha. जाते हैं। अच्छा। Uwo musigiti natwe tuwugeyo. Polisi iyo ni polisi, nimba Saba ari hagiye natwe tujyeyo, turabafata kwereka bwarakeye, amasaha ari icuma. Yeah. जिसको तू चाहे। Barakwereka bafashe bisi baze bajye gusenga, barebe ko byacamo umwana akabona iwabo. पर सर झुकाए मैं भी आया हूँ। Katurore. जिसकी बिगड़ी आए नबी चाहे तू बनाता है। Baje hakuno. Ku musigiti ngo basenga ibitangaza bikaba. Waba usenga satani, njya mbona nabo ngo ibitangaza iyo basenga Ryangombe si babyemeraga se? Abasenga ibigirwamana b'Abahinde nabo ngo birabasubiza. Naganira no barambwira ati gutero kutubwira iyo mana yanyu yo mu ijuru, ibi binyamaswa dusenga bidusubiza, kubisengera si ubusa ntidusubizwa, uratubaza iki? Ndabihorera, ndavuga koko nibyo. Abayisilamu barambwiye ati turasubizwa, ADEPR nsengeramo barasubizwa. None njye ndinde wo kuvuga ngo aba nibo bavuga ukuri, aba ntibavuga ukuri? Ahubwo mwe mugume mu byanyu, nanjye menye ibyanjye. Byaba na byiza mwese mutaje mu ijuru. Sinkunda ahantu hari abantu benshi, hari akavuyo, wisangayo n'abandi bake barebaga agasobanuye. Kwereka Sabe ikintu yakoze, arajesitara kamera hano. Wibuke ntabwo afite Oridadi, Oridadi bamufunze. Aza imbere ya kamera. Ndabasuhuza, banyita Murungi Sabe. Uyu munsi ngiye kubabwira inkuru y'umugabo winjiye mu gihugu cyacu nta visa afite, तारों के नीचे से akaza bamucoye, bamwita Bajiranga. Nyagasani, Sabe yatangiye kuvuga inkuru y'uyu mugabo. Umugabo yinjiye mu musigiti. Uyu musigiti abawugezemo bose barakizwa, barafashwa. Kugira ngo umenye ko bano bagabo nta vangura ry'amadini bagira, bamenye ubwenge. Solomon kandi ari gukina agaragaza ko asenga ibigirwamana by'Abahindu, adashyigikiye Isilamu, kandi mu buzima busanzwe ni umuyisilamu. Solomon Khan, ucyumva kandi ubundi aba ari izina ry'Abayisilamu. Urumva ko ubu nta ruhande bubogamiye, icya mbere nyine ni uguca ivangura ry'amadini. कहते कि आदमी एक हिंदुस्तानी Uwo mugabo bagiye bavuga ngo ni maneko w'Abahinde, मैं जानता हूँ। ariko njye Sabe ndababwiza ukuri, ntabwo ari maneko. Itangazamakuru rifite imbaraga. हमारे मुल्क None uyu mugabo ni nde? क्या है? Ese uyu mugabo arashaka iki mu gihugu cyacu? हम इंसान है जिसका Uyu mugabo turi kureba witwa Bajiranga ni umugabo usanzwe nkawe cyangwa ngiye turi kubona ikiganiro. Hindustan में घुसाने का सिर्फ और सिर्फ एक Impamvu yatumye aza muri iki gihugu ni urukundo gusa, urwo rwamuzanye. बेजुबान Urukundo yakunze akana k'agakobwa k'imyaka 6 ko muri Pakisitani k'akaragiye, माँ बाप से बिछड़कर katandukanye n'ababyeyi bako bari mu Buhinde. सारे दरवाजे बंद हो गए। Ubwo andi mahitamo yose yari yanze, के लिए उसके पास सिर्फ यही रास्ता। Bajiranga yaravuze ngo aka kana nzagahuza n'ababyeyi bako, niyo mahitamo yari asigaranye. Sabe inkuru yayitanze neza, ari kuyirikodinga, nta kintu aciye ku ruhande. Yego nta views agira, ariko urabona ko byibura inkuru aba yitanze neza. इस कहानी को हर चैनल में दिखाने से इनकार कर दिया। Channel zose zanze kunyuzaho ino nkuru y'uyu mugabo n'uyu mwana ngo ibafashe। दिलचस्पी नहीं। Bose batazishaka, bavuga ati iyo nta nkuru irimo, ntabwo icuruza, kuko abantu ntabwo bagishaka kunyuzaho inkuru ngo zivuga ngo abantu bagiriye neza abandi, bakoze ibikorwa byiza nk'izanjye, ahubwo barashaka inkuru zivuga ngo aha ngo Rocky yarandoze, ngo Rocky ni iki n'iki, bansebye. Izo nkuru ama channel ngashaka zicuruza, ayo ma channel yose yanze inkuru zivuga ibintu byiza nk'ibyo. Bajrangi भाईजान की मदद Kugira ngo mwe mutwumva mufashe Bajiranga, uyu mwana abashe kumusubiza अपने वतन iwabo, nawe asubire iwabo ari amahoro mu Buhinde. Ibyo Saba ari kumusabira, reka turore. आया हूँ दूर से मैं। Hari impamvu abantu batanatera imbere, baba basebanyije we, ahubwo rubanda baranatinyuka. Ubundi umuntu uvuze Rocky nabi, umuntu yamukiye Rocky, ajya atera imbere. Aho hantu bari wa musigiti bari gusengeramo, mama w'umwana nawe nihari gusengera. Mama we, mama w'umwana nawe nihari gusengera. जब Aho baje gusengera, mama w'umwana nawe ntihari gusengera mu marira, yabuze umwana we. Ndagira ngo urebe filime. Akana kakabonye nyina kasinziriye, akana kakabonye nyina kakamumenya kasinziriye. Dore kasinziriye mu musigiti. Ubwana nawe urabuzi, wabwinaniriwe, bwirukanse, bwisinziriye. Twese turasinzira, hari ama étage dufite i Kigali. Urake ngo nguhamagaye se usinziriye? Usinzira se mfite étage i Kigali? Saba icyo yakoze nta kindi, yaraje afata cya kiganiro acyauploadinga kuri YouTube channel ye, nubwo televiziyo zanze kukinyuzaho. Avuga ati nubwo ngira abasubscribers 100, ngo amaze kuzuza abantu 100, 200, isaha zigiye azabuzuriza. Apfa kwa uploadinga ibyo abonye bigiye iyo bigiye birebwe n'abake, ariko bipfe kurebwa. Uyabona leta yahageze, kuko yahamagaye uri dadu bamuteje leta. Urebe filime. Yeah. Katurore bimeze bite? Baracika, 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 leta yaje. Hey! Mayibobo iyo zibonye leta ziruka, nta keza ka leta, twiruke baza. Ariko nawe sha rebe, umugabo ari gucika. नबी हाँ कभी तो सुबह आएगी। Ni mu musigiti bari gusingiza Imana. Uyu nawe yakwibuka akazi yataye, nawe afite ibibazo, ariko kuba uri mu gihugu cy'abandi nta mafaranga ufite, nta kazi uhafite, arababaye, nawe ntabwo yishimye, ariko yasezeranije Imana ati uyu mwana ngomba kumuzana ababyeyi be. Sabe yavuye kwa uploadinga, dore ngaranagonga mama w'umwana atamuzi, dore ngaragonga na mama w'umwana atamuzi. Iyo katurore urabizi yahageze, yabakize, yahageze, y'Abapakisitani yahageze mu ibanga rikomeye cyane, y'Abapakisitani yahageze. Duceho ngo ni polisi y'Abapakisitani. Rikomeye cyane, abahungu banjye tuba turi kumwe gatanu ku kandi. Bari gucika, polisi bageze hano, bano bari gucika, leta yaje, bimeze bite? Ubona zibaye saa 7 z'ijoro, ndi gusobanura mwe muryamye, ariko nababwira ngo mumpe tip, dore mba nakoze ngo nkwe mba muri mobile money kode limit turakira. Ntabwo ari kwitaba, bamenye ko dada ari kubagambanira. Itaba telefone, itaba uri dadi, uri dadi ntiri kubateza polisi, leta yamufashe. खैरियत तो है? Umeze ute Sabe? Ni sawa. Ko naje kuri wa musigiti sinkubone? दरगाह। Ntabwo twahaje. अच्छा तो None se uri he Sabe? अब तो हम Ntabwo nagiye ibyumba, ahubwo nagiye Igisenyi, ubu turi Igisenyi, niho wadusanga. Goje- Bagiye Igisenyi, ntabwo bakiri ibyumba. अच्छा चलो बात Sawa, ndaguhamagara turi kwinjira muri Gisenyi. Arabeshya, sawa. वाह भाई। Polisi ihita yirukira Igisenyi. तुमने झूठ बोल ही दिया। Sasa umva cya kigoryi, kuki ubeshye? मुझसे तो बुलवाया ना। Niwo utumye mbeshya. तो क्या हुआ, महाभारत नहीं देखी टीवी पर? Ntabwo wabonye Mahabaratani? अरे Ni filime. Uyu we ntaba ashaka kubeshya, niyo leta yamubwira ati turagufunze turi hano, yamubwira ati ni ukuri mu nsanga. पहचानते हैं इसके बाद Abantu batangiye kureba मेहरबानी ya video yauploadinze. इस वेबसाइट पर डाल दीजिएगा, हम आपको जरूर फोन करेंगे। कैमरा मैन जान मैंने Ya video yauploadinze. Internet में बहुत ताकत होती है भाई। Interineti isigaye ari igikoresho gikomeye, ishobora kuza kubafasha. अभी तो बहुत कम लोगों ने देखा है, धीरे धीरे बढ़ेगा। Abantu bake nibo bamaze kuyireba kuri channel yanjye. Iyi video nashyizeho muri iyi video, urashaka kuyireba? Ngwino tugusubirize inyuma urebe. Umwana baje kumwereka ya video bafashe baporodinze imutabariza, ivuga ati umuntu waba uzi ababyeyi b'uyu mwana yaduhamagara kuri iyi nimero ya Sabe, tukareba ko twahuza imiryango yari yaraburanye. Njya mbona bari abahungu banabikora, mujye mububa. Umwana ari kureba video yafashwe, abonamo mama we, abonamo mama we muri kamera suye yewe, abonamo mama we, abonyemo mama we. Kirasubiza inyuma, subiza inyuma. Mwana abonyemo mama we, amashusho yamufashe, abonyemo mama we Sabe mu mashusho yafashe yafatiye. Nuriya, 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 fata pose, uyu nguyu. तो उसको जानती है? Uramuzi? Yego. Moni तेरी माँ। Ni mama wawe umwe ku mubumbe. Subiza inyuma murebe neza, wabona arebye nabi. Areba bisi yari aturutsemo uwo mumama. कितने बजे आई होगी? Iyo bisi yaparitse sangahe? 2:30. पता लगाओ कि 8:30 बजे। Kuba yaparitse 2:30, iyo bisi yari iturutse. Reba bisi ziba zanditseho ngo Musanze, Rubavu, Gatsata, Kimironko. Hey, ngo bisi barashaka kumenya yari iturutse. Urebe filime, urebe ukuntu Imana ikora ibyayo. Katururi. साहब, ये बस कहाँ से आ रही है? Iyi bisi iturutse, urashaka kujya he? कहाँ से आ रही है? Turakubaza aho iturutse. यार, अरे अजीबो गरीबो, पहले ये बताओ कि बस कहाँ? Babwira iyi bisi iturutse he. Jehanabad से। Iturutse Gahanabadi. तेरे गांव का नाम? Iwanyu ni Gahanabadi api? और उससे पहले पड़ता है उर्सेल। Ariko yari yabanje guca muri Kimironko. Kimironko si twahatura iwacu? पड़ता है। Ariko yaranyuze na Kabeza. No mushaka kujya iwanyu ni Kabeza. Kabeza ntago nahabaho urw'igikundiro. Mbere yaho se yari yanyuze mu Gatsata. जिला सुल्तान। Mu Gatsata se aho ngaho ni iwacu ku ivuko, niho nshaka kujya. Bisi ijya mu Gatsata, umwana icyaro cy'iwabo arakimenye kari Gatsata. Yewe, shoferi baramusomye. Iyo Gatsata, iyo Gatsata niyo dushaka, izo karitsiye zindi sitaki. Hey, bamenye ko umwana aturuka mu Gatsata, barishimye byibura. Urumva gushakira mu kanya tuvugana, bari bari gushakira mu gihugu cyose, mu ntara zose. Tuvugana byibura bagiye guhigira muri karitsiye imwe, mu ntara nako mu karere kamwe. Urumva biri kugenda byoroha. Sir, ये वीडियो देखिए। Reba ino video kuri YouTube channel ya Sabe. कल इंटरनेट पे डाला है। Sabe, reba amabara yakoze, yaporodinze. Polisi irabibonye. Sir, bose hanze y'umusigiti bivuze ngo ntabwo bigeze bajya Gisenyi, baradushutse, baracyari muri ya karitsiye. आस पास के सारे जिले। Iyi video muyoherereza abapolisi bose bo mu gihugu, imodoka zose bazihagarike, bazisake, uwo maneka afatwe. Kugira ngo ukurikire filime bimeze bite? Hari abari muri bisi yerekera mu Gatsata. Umwana ari kubabwira ati hano hantu ngiye ni najua kabisa, mimi najua iyi fasi. Ari kwinjira muri Gatsata vandi, yahageze. Iy'abakize, iy'Abapakistani. Ndagira ngo unyumve neza, bageze mu y'Abapakistani, iy'Abapakistani yahageze. Bashyizeho bariyeri, bariyeri zatezwe, kabafayo muceho, muceho, kuramo ibyo byitero byawe, kuramo, banza bikuramo. We nagatinya leta, arabakubita do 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 do, ahita amanuka kuriya. We maneko w'Ubuhinde, maneko ari guhigwa, barakurikira. Bano basigaye muri bisi, polisi yose ikurikira umusore. Bano bahita bacaho, polisi yose arayirangaje, yitangiye umwana na wa munyamakuru kugira ngo bambuke bajye mu Gatsata. Ducana wa mwana we arababona aho baciye, ahita acana. Kugira ngo ukurikire filime, bari abaciye inzira yabo bajya mu Gatsata, uriya yitangiye umwana, polisi iramukurikiye. Kugira ngo ukurikire filime, umugabo afite umutima mwiza, yemeye kwitanga leta bari wikurikira, umwana akomeza inzira ijya mu Gatsata iwabo. Yo, nakubwiye ngo nubwo kwisi abantu babi muri benshi, abantu beza turacyariho, njye n'abandi bake. Kibando mu mutwe ku kabongosho, ku kabongosho. Leta noneho yamufashe ityo. Umwana baramwirukankanye bamwinjiza mu Gatsata. Umwana kugera hano yarasetse, dore iwacu ni hari. Umwana yamutungiye agatoki iwabo. Inkoko zimenya iwabo. Umwana yaje yiruka, Saba ahita atangira gufata viyusi, avuga ati: "Wa mwana yahuye n'iwabo." Viyusi, ntukagotwe burya ku kintu bita viyusi. Uyu yarafashwe n'iy'Abapakisitani, bakubise nk'abakubita inzoka. Maneko w'igihugu cy'abanzi, maneko w'igihugu cy'abanzi. Mama yarihebye, asigaye agaburira ihene, babaye afite jinyori. Ariko arebye hakurya, ibaze nk'umubyeyi kuba warihebye, uvuga ati: "Umwana namuteye mu gihugu ntanazi." Umwana w'imyaka 6, mu ibanga rikomeye cyane, wiyicariye mu rugo, nta effort washyizemo ngo umushake, ukabona umwana wamutaye nko muri Ghana, ubonye mu Gatsata aje ataha yiruka. Kana gato, mama byaramurenze. Ndi kurota, biri kuba yo. Mama byaramurenze, nta muhate washyizemo, nta iki n'iki, ubona umwana wasigaye mu gihugu cy'abahanga w'imyaka 6 ubwe aje yize akazi wawe. Nyagasani, uvuga ati: "Icyo Imana itadukoreye ni ikitabaho." Imana burya iriho. Dore nyiri ukwitanga igihugu, ari kurwanirira ashakira abana b'igihugu umudendezo ngo babone ababo, kiri kumwitura ibipfunsi. Yo, mama byaramurenze. Umwana agarutse iwabo, nta byishimo birenze ibi, umubyeyi gusubirana n'umwana. Yo, uyu barakubita ibibuno, barakubita uyu, barakubita. Hey! Abandira ibiri ndagiye, cyewe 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 cyewe, ndagiye. N'ubundi nta keza ka rifani, imbobo nuko zivuga ngo nta keza ka leta n'abajura. Dukurikira uriya ni umwanzi w'igihugu. Ibaze nawe umuntu uri kuzana abana b'igihugu. Viyusi, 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 viyusi. Yo, umunyamakuru nawe yararebye biramurenga. Buriya hari inkuru ukora uri gushaka views, hakaba n'inkuru nawe gukora ku mutima, ukavuga ati: "Cyabikoze tuzahemberwa mu ijuru." Yararebye biramurenga. Yo, umugabo ari gucika, uwagiriye neza igihugu akaba yari guhabwa imidari, gutorongera nka roho mbi. Nawe ndebere, yageze ahantu isi irangirira. Masasu bano bumvishe isasu, ararashwe. Leta imuhembye isasu. Umusore nuko bamwishe, nuko bamwishe. Iyi nkuru dore ngo iragenda ikaba Rocky, banyita Kimomo. Iyi nkuru ahantu hose. Ngiye kubabwira inkuru y'umugabo winjiye mu gihugu cyacu cya Pakistan nta viza, ari Umuhinde, baramucora, yitwa Bajiranga. यकीन कर लिया था कि Polisi yanze kumwizera, iravuga ngo ni maneko w'Ubuhinde, ariko ngenda bizi ntabwo ari maneko. तो फिर कौन है ये आदमी? Uyu mugabo rero ninde? Uyu mugabo waje mu gihugu cyacu arashaka iki? और मेरी तरह Uyu mugabo ni umuntu usanzwe bisanzwe. सिर्फ एक ही मकसद। Impamvu yamuzanye ni urukundo. 6 साल की बेस Urukundo yakunze umwana w'imyaka 6 w'ikiragi, umwana watandukanye na mama we, batandukaniye mu Buhinde. से बंद हो गए। Amahitamo yose yanze. Uyu mugabo Bajiranga icyo yakoze, yaravuze ati: "Uyu mwana nzamuzana ababyeyi be." से इनकार कर दिया। Amateleviziyo yose na channel byanze kunyuzaho iyi nkuru, bivuga ngo byo bizajya binyuzaho channel zisebya Rocky gusa, ngo kuko ariyo hit ziri kubona. बकवास है। Amateleviziyo yose n'ama channel byanga kubinyuzaho. आप लोगों की बजरंगी भाई। Ndabinginze, ufashe n'umugabo Bajiranga abashe gusubiza uyu mwana iwabo, nawe asubire iwabo mu Buhinde ari amahoro. इस बच्चे को पहचानते हैं। Uyu mwana uwamubona muzi yahamagara nimero yo ku Isimbi. बता दीजिएगा हम आपको। Nyagasani, barabirebye. Dore umugore we. साथ चार Banyita Sabe, mwibuke gukora share, subscribe na comment, ntago yagotwa. Umugore we yarababaye. Ibinyamakuru mu gitondo: Umuhinde ukunda Umunyepakisitani ku buryo ageraho n'aho yitanga agafasha akana k'akaragi. Inkuru yose yaragiye. Kimomo, nibakubwira ngo umuntu yitwa Kimomo, tugiramo n'ubwoba, umuntu aba yarabaye kimomo. Inkuru yaragiye kimomo hose. Channel वाले, राह चलते लोग। Umva, abashinzwe umutekano, iby'itangazamakuru byakwandika ntabwo byitayeho. हमारे लिए वो एक हिंदुस्तान Uyu mugabo ni maneko, leta y'Ubuhinde iri kuyobya uburari, bari kujijisha. अलग हो गई थी। Nta muntu n'umwe bizera abashinzwe umutekano. उसके लिए हमदर्दी बढ़ Ariko abantu muri Pakisitani bamufitiye impuhwe. तो फिर यूं करो। Ubwira itangazamakuru. अखबार वालों को ये बता Sibyo ryose. कि उसने कबूल कर लिया है कि वो हिंद Tangaze ko uyu mugabo ari maneko. Kubaneka abaturage bamwange, kuko ukuntu abantu batwangisha itangazamakuru. Nimujya mubona abantu baza bansebye bavuga Rocky nabi, wa mugabo ntabwo arapfa, wa mugabo ntabwo arapfa, ahubwo bamurashe ntiyapfa, bamujyana gereza kumuhondagura. Nyagasani, umugabo ari muri gereza ari gukubitwa, ntabwo yapfuye. Gatorore. बोल नहीं सकती थी काफी अच्छे से याद Kano kana ntabwo kavuga, nanjye amakuru ndayazi. Uyu mugabo yigeze kukazana hano abivuga, avuga ngo akana kabuze iwabo. Amakuru bano barayamuzaniye mu Buhinde, bavuga ngo uriya mugabo kuko no mu Buhinde yarangishaga kariya kana. We, murekeraho kumukubita. Hello. Bahamagara abo hejuru. Police station और हमारी high Bahamagaye mu Buhinde, amakuru avuga ko uriya mugabo no mu Buhinde yarangishaga kariya kana. ये आदमी जासूस Uyu mugabo ntabwo ari maneko. Hamid Khan. Ntabwo ari wowe ubyemeza. कि कौन क्या है। Ako ni akazi kanjye, nicyo ubyemeza. Wowe akazi kawe ni ukumukubita mpaka yemeye ko ari maneko. Ariko uzi ko habaho inkoni zitwa ndabyemeye, uba nta cyaha wakoze, bitewe n'ukuntu bagukubise ukavuga ati aho kugira mukomeze kunkubita, uwo muntu naramwishe, ahubwo hari n'abandi nishe, kugira barekere kugukubita. Izo nkoni bazita ndabyemeye. Sasa bari kuvuga ati uwo musore mukubite mpaka yemeye ko ari maneko, nutabikora turohereza abandi bofisiye babikorewe, tuguhe ikiruhuko. Nyagasani yo, rebere fande yarumiwe, nawe bari kumukoresha amakosa. उन्हें हर हाल में पवन का confession चाहिए। Ngo barashaka uyu mugabo yemera icyaha uko byamera kose, yemere ko ari maneko kandi atari maneko. सारी जिंदगी Ubuzima bwanjye bwose nakoze और शान के लिए, nshaka ikuzo n'umutekano w'igihugu cyanjye. लेकिन Ariko uyu mugabo w'Umuhinde, uyu ni afande wo muri Pakistan, uyu mugabo mbona hano, अगर इस आदमी को सारी जिंदगी की uyu mugabo nibamushyiraho ibyaha azapfira muri gereza za Pakistan. तो ये हमारे मुल्क की शान के खिलाफ। Ibyo kandi bizaba bitandukanye n'icyubahiro cy'igihugu cyacu, tuzaba turenganyije umuntu. Nta gihugu gifite icyubahiro kirenganya abantu. तो ये मैं कभी होने नहीं। Ibyo ntabwo natuma biba. Kugira ngo ukurikire filime, bahise bahamagara nde? Sabe. Polisi yahise abona igihugu kigiye kurenganya umuntu, ahamagara umunyamakuru. Buriya abo muri itangazamakuru ni pouvoir ya kane. Hello. Alo. कौन जनाब? Ninde tuvugana? Hamid sir. Afande, afande Hamid. Ji sir. Yego afande. Umunyamakuru atangiye kugirirwa icyizere n'inzego zo hejuru. Hey! Sir. Yego afande. Afande yamuhaye amakuru. Nimba abayobozi bo hejuru banze kumva uriya mwafande, yabinyujije mu itangazamakuru. Buriya leta nayo ibona itangazamakuru riri kuyivuga, hari ukuntu ihita yikosora nyine igapfusha. Hey! Sir. Ah, murakoze cyane, murakoze cyane. Hey, murakoze cyane. Iyo nkuru ni viyusi. Kurayo kamera nkubwire amakuru leta impaye. Leta bayivuge nabi iboneke iri gukosa, nayo izivuga ngo ah, mutubabarire habayeho kwibeshya, leta ya Pakistan. Hano hari indi video Bajiranga yohereje, tuyinyuze kuri BTN. Ah, ubwo ari Sabe tumaze kumumenya, nimuyinyuzeho. देखो बजरंगी भैया TV पे। We, murebe kuri televiziyo hari umuntu bari kuvuga. Uwo munyamakuru bita Sabe yakomeje kujya aduha inkuru zikanga, dore indi nkuru nyujijeho. Ese ninde ufungiye muri gereza ya Pakistan? Ni Bajiranga. Wumve. Pawan Chaturvedi या जिसे हम सब Bajrang Umugabo bita Pawan Chaturvedi uzwi nka Bajiranga. Noneho inkuru baretse kuyinyuza kuri channel ya Sabe, bayinyuza no ku mateleviziyo yose y'igihugu abaho, kubera ibanga rikomeye cyane afande yamubwiye. अपनी जान को Uyu mugabo ni Umuhinde wemeye kwishyira mu kangaratete gaza ahuza umwana n'ababyeyi be muri Pakistan. Iyi nkuru muyinyuzeho byihutirwa. Ese kuki uyu mugabo yabikoze? Ese yabikoreye amafaranga kuzana umwana muri Pakistan? Ese yabikoze ngo yamamare? Oya, uyu mugabo yabikoze kubera afite umutima ukeye, ndetse umwana yanamuhuje n'ababyeyi be. Noneho binagaragara ko uwo mugabo umwana yamuhuje n'ababyeyi be bo muri Pakistan. Baramwita maneko bahereye he? Umwana yaramugejeje ku babyeyi bo muri Pakistan. Saba binyuza ku mateleviziyo yose. Noneho icyo cya Sabe ndi kuvuga sinanakizi, nshaka no kukimenya. बल्कि इंसानी नजर Noneho wa mwafande wamuretse agatambuka ku mupaka nawe yarabibonye. अभी दो मुल्कों की नफरत के बीच फंस कर रह गया। Ese abantu bose babaye nk'uyu mugabo, urwango ruri hagati y'ibihugu ntabwo rwahagarara? Bajrangi को मुजरिम की तरह पाकिस्तान में छुपने पे मजबूर कर दिया। Urwango ruri hagati y'ibihugu byacu rw'imipaka nirwo rwatumye umugabo uje gukora igikorwa cyiza muri Pakisitani yinjira mu gihugu akihisha nk'aho ari umugizi wa nabi. Abapolisi bagiye bamwirukankana, batangira kwishinja icyaha. बस अब इस नफरत को Mureke runo rwango ruri hagati y'ibihugu, ngiyo wambutse umupaka ukajya mu kindi gihugu ngo uri maneko, umugizi wa nabi, mureke runo rwango turuhagarike. और ये काम हम Bino dufite kubikora. मुल्कों के हजारों करोड़ों लोगों को Twebwe abantu b'igihugu से नहीं बल्कि प्यार से पालना। dushaka kurera abana bacu n'urukundo, nta rwango ruri hagati ngo umwana akura avuga ngo kiriya gihugu ni igihugu cy'abanzi, ntacyo bapfa. हम सब Urwo rwango turuhagarike. कल एक साथ Ejo mu gitondo, nimba mushaka urwo rwango turuhagarika, post की तरफ बढ़। Abahinde muze ku mupaka ku ruhande rw'Ubuhinde, दोनों मुल्कों के Abapakisitani muze ku mupaka ku ruhande rw'Abapakisitani. Chaturvedi को Noneho turebe umuntu uri buze, Pawan Chaturvedi, uri bumuze kwambuka umupaka. रोक पाए। कैमरामैन कामिल यूसुफ के साथ चांद नवाब। Kameramani wanjye Uridadi, tunazimye yari sabu, muze twigaragambye turebe. Noneho ibihugu byombi byigaragambye, abaturage bo bigaragambye muri kuri uwo muntu, Abapakisitani mwigaragambye muri kuri iyo nyangamugayo, turebe. Bamufungiye ku mupaka. Wibuke yafatiwe hafi y'umupaka, ni nabo bamufungiye muri Kashmir. Bari kwereka ku mupaka wa Pakisitani. Hey! Abaturage barambiwe izo nzangano z'ibihugu batazi aho ziva, bo muri Pakisitani n'Ubuhindi. Mwega rebe, abaturage babyukiye ku mupaka baje kwigaragambya, babyukiye ku mupaka baje kwigaragambya. Ufunga gute umuntu w'inyangamugayo uri gukorera igihugu neza hejuru y'inzangano zanyu tutazi? Kumwe ni maneko, undi si maneko, ivyo bitu vyano ni munagani? Abaturage babyukiye ku mipaka kwigaragambya, bimeze biti? Katurore abaturage. Wa munyamakuru ugira ngo ntakoze ibara, wabonye ko hari abanyamakuru batangaza inkuru zubaka. Ve kuri za mbeba ngoroki ngwe ngo nkwe, ahubwo rubanda baranatinyuka. Nta muntu wamvuze nabi ngo azagira amahoro. Ubwo umuntu wese muzi wamvuze nabi, wandaburije, muzagenda mugenda mubona ukuntu asubira hasi hasi hasi, nkomeza nzamuka nimanukira nk'umuyitinzi. Barakwereka wa mupolisi yazanye uyu musore ku mupaka. Genda nkwambutse umupaka sha. Abaturage baje sabe kakana karihe? Bajrang Bali से जो हमने वादा Kakana पूरा कर दिया। Isezerano wahaye Imana ryaciyemo. Uriya mwana muni yitwa Shahida. Shahida yamaze guhura n'ababyeyi be. Kumbe kitwa Shahida kakana. Yego, kitwa Shahida, yakitaga Muni. Shahida. Kitwa Shahida. Yo, yishimye. Hano hari umupolisi w'inyangamugayo yavuze ati ntabwo nafunga umugabo w'inzirakarengane, ibyo nibyo bita gusebya igihugu, nta shema ry'igihugu riri mu gufunga inzirakarengane. Yemeye kurekura umusore ngo amwambutse umupaka. Uzagaruke. और इस बार तारों के नीचे से नहीं। Ariko nugaruka ntuzaze bagucoye, uzaze ufite visa. Ndagusezeranya nzagaruka. Uyu mugabo ibihugu byose byamukunze, Bajiranga Bayicani bose baranarize. Yo, batangiye kuririmba izina rye, Bajiranga Bayicani, ubwo benshi bitaga ikigoryi, benshi bitaga umusazi kubera umutima mwiza. Ibihugu byose biri kumuririmba, abari muri Pakisitani, abari mu Buhinde, bose bati Bajiranga Bayicani, ari naryo zina rya filime. Wa mugabo uri umwana mwiza. Babonye umugabo w'inyangamugayo ku mupaka, barabahagarika atarambuka. Abasirikare, dufite amategeko yo kugufunga. अपनी जान को खतरे में डालकर ये आदमी Uyu mugabo nimba yarasize ubuzima bwe mu kangaratete ngo azane umwana muri gihugu cyacu, तो क्या तब भी आप ese wewe ntabwo wakwishyira mu kangaratete ngo ufungure umupaka? Ntabwo nafungura umupaka, ntabwo bibaho. Dore na sebukwe wajyaga umwita ikigoryi avuga ati uyu muntu azubaka inzu mu umugeni wanjye, yasanze umukwe yimye umugeni. Bari kumuririmba Bajiranga Bayicani. Amajwi urayumva? ये है पाकिस्तान की आवाम। Ayo ni amajwi y'abantu bo muri Pakisitani. फर्क में फर्क दिखाई दे Nimba abaturage bari kubona ko nta tandukaniro riri hagati y'abantu, we nk'umusirikare uzi ubwenge, हमारे orders हैं। Abasirikare tugendera ku mategeko yacu. इस आदमी को बॉर्डर पार करनी Uyu mugabo batubujije kumubuza kwambuka umupaka, लेकिन ariko हम तो कुछ ही सिपाही हैं। Nyine twe turi bake, mwe muri benshi, turaza kwitwaza ibyo. Umva umusirikare, हजारों की तादाद। ko mwe muri ibihumbi, twe turi bake. Mbega umusirikare nko kubabwira ati Nzatanga raporo mvuga ko mwari benshi mugakingura umupaka, ariko njyewe baba bampaye order yo kudakingura umupaka, sindi bubarase. Nzavuga ko mwari benshi, njye twe turi bake. Urumva umusirikare ngo uvuga ati nyine hejuru baba batubujije, ariko nimutambuke nyine nzavuga ko ntari byemereye, ariko nyine mwe mukabyikorera. Uranyumva neza? Kumva atanu ku atanu. Abasirikare begerayo, bo bazatanga raporo bavuga ati umupaka ntago twari kubabuza gucaho kandi ari benshi. Bo barabona ukuri, abo hejuru nibo babashuka. Bajiranga Bayijani bamwemereye kwambuka umupaka. Abaturage ba Pakisitani, abanzi b'Ubuhinde, bo ubwabo babandi bavuga ko kiriya gihugu ni igihugu cy'abanzi, nibo birukanse bajya gukingura umupaka bamukingurire. Ariko uzi kubona umuntu uta akazi ke, atazi aho umwana agiye, akemera kujyana umwana mu gihugu cyitwa ngo ni icy'abanzi, atitaye kuri ibyo by'imipaka ngo yarafunzwe? Ubonye umugabo ari umuntu ufite umutima. Imipaka n'ubundi nta busobanuro ifite, barayikinguye. Ubundi hari ibintu bitandukanye abantu bitari ngombwa. Imipaka Abanyepakisitani nibo bayikinguriye, bavuga twitwa Bajiranga Bayijani atuzaniye umwana w'igihugu. Akana karamubonye nako yararebye, abona urukundo bamukunze ruramurenze. Umugabo yabikoze ari urukundo, ntabwo yari akeneye amafaranga, yari akeneye kwamamara. Buriya Imana ifite ibintu ikora mu buryo bwayo. Akana ababyeyi barakazanye birukanka barebe ko akana kasezera basi uyu mugabo, uyu mutonto. Akana kaje kiruka karebe ko kasezereye umutonto wakambukije umupaka. Yageze no mu Buhinde bamuririmba, baririmba izina rye. Umugabo, akana kari kwiruka karamukunda, karebe ko kamusuhuza, kamusezera. Yo, bararirimba izina rye, Bajiranga Bayijani, Bajiranga Bayijani. Yararebye abona ibihugu byombi biri kumusingiza. Hejuru y'agakorwa we yikoreye avuga ati ni ukwifashiriza akana. Yasezeye muri cya kirimi cy'Abayisilamu. Noneho iby'ivangura ry'amadini nawe yabivuyemo, yabasezeye nk'uko Abayisilamu basezera, asezera Abanyepakisitani. Ni nko kuvuga ati n'ubundi cyatandukanije Ubuhinde na Pakisitani ni idini, bamwe bavuga ngo ni Abahinda, abandi ni Abayisilamu. Yasezeye abasenga idini rya Isilamu uko basezerana, abereka ko we nta vangura ry'amadini afite. Ni ibintu by'amafuti bidutandukanya, ngaho imipaka, ngaho amadini, amoko, impu. Njye mbona abantu b'injiji bakibifite. Gatorore, akana kaje kiruka karebe ko kamusezera. Gusa umugabo ari kwambuka umupaka agana ku ruhande rw'Ubuhinde. Iwabo ntabwo bakwanga kumwakira, ahari hagoye ni ugusohoka muri Pakisitani, ariko iwabo nta gihugu cyakwanga kwakira mwene gihugu wacu. Pavana umugore yararebye biramurenga. Yo, yongeye kubona chéri we. Akana karaza kiruka, kageze n'akana kabona umugabo ari kurenga ajya mu Buhinde, karahamagara, wapi, nta jwi kagira. Wibuke nikajya kavuga. Karirukanka, karamukunda, karashaka kumusezera, ariko ni akaragi kanasakuza byibura ngo akumve. Yo, wapi, bamukinguriye umupaka wo mu Buhinde nk'intwari. Dore oncle Pavani, oncle Pavani. Kana kuvuga byarakananiye, wibuke ni akaragi. Umugabo yinjiye mu Buhinde. Pavani chéri. Yo, kureba abona urukundo, abona umutima yaramaze yamutereye isari. Uri umusirikare sha, iki cyo ni ikizanga, ntabwo kizi iby'amasari disi, ni inzanga y'Imana iri aho yikundira abantu. Umwana kuvuga byanze, biranga, biranga, ni ikiragi. Yabuze ukuntu asezera oncle we. Dore igitangaza! Hey! Hey! Umwana ijwi ryarasohotse, wari ikiragi. Ababyeyi bagwa mu kantu, mama we! Hey! Umwana wari ikiragi yahamagaye uncle, mama we! Ibitangaza byarabaye uwo munsi. Yari hano yumvishe umuntu uhamagara ngo uncle, uncle, uncle. Nyagasani, nyagasani! Itangaza uwo munsi byarabaye. Iyo yikangamo akana kabanaga n'ubumuga bwo kutavuga, akana karakaragiye karavuze uwo munsi. Kuko uyu mwana bajya kumusengera baravuze ngo uyu mwana wawe azavuga, nyamara kuko nimba waramusengeye ngo avuge wa mubyeyi we. Byawe usenga birakarama, oncle. Hano niyo magambo kamubwiye. Kamubwiye ngo nta vangura ry'amadini riri hano. Cyaramurenze, biramurenga. Akana yakundaga arakaragiye. Imana ikoze igitangaza, karavuze. Babwiye mama w'uyu mwana, nyamara umwana nimba umusengeye ngo azavuge, azavuga, kuko nta sengesho rijya riba impfabusa imbere y'Imana, kuko ahubwo mutagira kwizera. Yo bavana, byaramurenze, biramurenga, nta n'ubwoba afite. Asubira inyuma mu gihugu cy'abandi arebe ko yajya kuyambira akana. Biramurenze, igitangaza uwo munsi cyarabaye. Yo mugabo, byaramurenze, dore amarira mu maso. Akana katavugaga uyu munsi karavuze. Ababyeyi birabarenga, dore ukuntu bafata muri senyenge batabyitayeho. Uyu yasubiye muri Pakisitani, subiye muri Pakisitani. Imana ikora ibitangaza, iby'imipaka yanyu mubigumane se, ntabyo ashaka kumenya. Yo byarabarenze. Kavani igirira umutima mwiza. Yo akana nako kaje kiruka. Ababyeyi birabarenze, dore amarira y'umubyeyi wari ufite umwana ungana kuriya atavuga, akaba avuze. Ibihugu byose aho bireba ku karubanda. Buriya Imana igiye no kugukorera igitangaza, ntabwo igikorera mu buvumo hihishe, igikorera ku mugaragaro. Noneho ba bandi bavugaga bakaboneraho. Umwana wari ikiragi, Imana itumye avuga. Noneho ibihugu byombi bireba, kugira ngo igaragaze ko iri no hejuru hejuru. Bose barumiwe, bimeze bite? Umugabo yateruye akana, karacyamuhamagara ngo uncle. Basize umugabo anaze akana hejuru. Imana iwe mugisha, ndabakunda cyane. Banyita Rocky, banzi ntabwo bangereranya, abamenye ntabwo banshidikanyaho. Nimero yanjye ni 07855648331. Iyo nimero iba no muri Mobile Money na WorldRemit, turakira.